Zaburi ya mirongo itandatu na gatatu. Zaburi ya Dawidi yahimbye ubwo yari ari mu butayu bw'i Buyuda. Mana, ni wowe Mana yanjye, ndazindukira kugushaka, umutima wanjye ukugirira inyota, umubiri wanjye ugukumburira mu gihugu cyumye, kiruhijwe n'amapfa kitagira amazi. Uko niko nagutumbiriye ahera hawe, kugira ngo ndebe imbaraga zawe n'ubwiza bwawe, kuko imbabazi zawe arizo gukundwa kuruta ubugingo. Iminwa yanjye izagushima, uko niko nzaguhimbaza nkiriho, izina ryawe niryo nzamanikira amaboko. Umutima wanjye uzahabwa, umutima wanjye uzahazwa nk'uriye umusokoro n'umubyibuho, akanwa kanjye kazagushimisha iminwa yishima. Uko nzakwibukira ku buriri bwanjye, nkagutekerereza mu bicuku by'ijoro, kuko wambereye umufasha, kandi nzavugiriza impundu mu gicucu cy'amababa yawe. Umutima wanjye ukomaho, ukuboko kwawe kw'iburyo kurandamira, ariko abashakira ubugingo bwanjye kubutsemba bazajya ikuzimu, bazahabwa gutwarwa n'inkota, bazaba umugabane w'ingunzu. Ariko umwami azishimira Imana, uyirahira wese azirata, kuko akanwa k'ababeshya kazazibywa.